umukunzi wacu yagize ati ukundanye n'umuntu umuhungu cyangwa umukobwa ugasanga anywa inzoga utarubizi kandi utanazemera ntiwabyitwara mute cyazi gikomeye none ko nabimenye utari warabimbwe wabimije ngo nazakwanga none ko nabimenye utanabimbwiye singiye kukwanga ubuse wa mwana nubwo bigoranye kubona umuntu umwe-ADPR ari kumwe n'umuntu ujye usoma gatama bibare atari kandi no mu rusengero igihe bamenya ko umukobwa atetana n'umuhungu w'inzoga n'umusore hari igihe umukobwa nawe yaba ari kamwe anywa umusore atanywa ibyo ni ibintu bisanzwe ahubwo ni ku mpande zombi kunywa inzoga se ubundi ni ikibazo njye mbona nta kibazo kirimo ahubwo tunywereye unywa gake idini ryawe se batazemera idini burya ni umuntu ubwe ku giti cye niwe wihitiramo idini umutimanama we ibyo dini rye yego mbese buriya tuvuge ko aragenda aho bazigura cyangwa se atuma umuntu kugira ngo atagire umubona ajyayo azizane mu rugo nk'uko wazana na fanta ashyira mu nzu mu cyumba mukajya munywa mukaryama umupatena wawe bimubangamira mu buryo budashingiye ku idini kubera ko ari ibintu atakuriyemo yakuza atozwa ko inzoga ari mbi noneho atari nuko rwose ushobora kuza wihishe cyangwa ukaba wazinywa wihishe ariko bikamubangamira wamufashe iki ubaye uzinywa mbaye nzinywa rero umupatena wanjye we ntabwo wamaze niba urega buriya niyo mpamvu uharanditse ngo niyo mpamvu ngo azasiga se na nyina agasanga umufasha we bakabana karamata yego hello hi Rwanda mumeze gute bakunzi bacu bakunzi ba M250 TV twagarutse murabibona twagarutse mu kiganiro cyacu Ruganze TV show ni ikiganiro tugenda turebera hamwe ibintu bigiye bitandukanye n'ingingo zigiye zitandukanye tugenda tuganiraho zijyanye n'imibanire meze ute meze fo kwambaye ingofero meze fo ok meze bo biri fo yes, nibyo bijya bibaho ko umuntu asobwa abyita gusobwa. Gusobwa. Gusobwa bijya bibaho ubwo nanjye ndasobwe. So guys, turabasuje tunabaha ikaze cyane. Fiye wambaye ingofero nziza. Thanks. Kepo nziza cyane. Hanyuma nguhaye ikaze mu kiganiro cyacu Ruganze TV show. Murakoze cyane. Tunaboneraho guha ikaze abakunzi bacu mugiye mutandukanye muri ahantu hatandukanye hirya no hino mu Rwanda mu nguni zigera kuri eshanu ndavuga intara zigera kuri enye n'umujyi wa Kigali tutibagiwe n'intara ya gatandatu ya diaspora. Abantu bari hirya no hino mu duce dutandukanye tw'isi turabizi ko mugenda mudukurikira uyu murongo uca ahantu hatandukanye nubwo tuba tutaragira imbaga nyamwinshi dukurikira ku kigero cyo hejuru ariko twizera ko byibuze ntihabura bake badukurikira kandi bagenda babitwereka ntabwo babura rwose yes sasa rero twagarutse mu kiganiro cyacu Ruganze TV show. Abakunzi bacu tubazana iki Miss Ruganze Fiete ariko sinibagiwe ariko se abantu benshi bamaze kutumenyera njyewe ndi Mr. Ruganze ndi muhire psychologist mba ndi kumwe n'umwari mwiza cyane hano Fiete Miss Ruganze poet ariko ko njya nkuvuga gusa ntujye ungirira iki abwo twabyita gute ntabwo uba ushaka kwivuga wamba nakuvuze cyane ubu hambereye mba nkakubereye Miss Ruganze poet yes. Sasa rero niki tuzaniye abakunzi bacu twihaye ko tuzajya dukubita tubangura tukabakorera video ntoya mushobora kureba turabiza akazi kaba ari kenshi ko byibuza video itarengeje iminota 10 bidukundiye rwose twaje tuyibaha kugira ngo murebe video ubutumwa bwose biganiro tuba twagiranye mubashe kubifata neza kandi mubigumane yego twese rero umukunzi wacu yagize ati ukundanye n'umuntu umuhungu cyangwa umukobwa ugasanga anywa inzoga
utarubizi kandi utanazemera tiwabyitwara mute cyazo gikomeye bijya binabaho kandi usanga umuntu akundanye n'undi amwihishamo ikundanira n'umuntu w'umurokore utajya ukozwa inzoga ariko umuntu umwe rwose wendana nagufasha cyangwa se abimenye mu buryo butunguranye utarabimubwiye aha rero abyitwaramo gute yandasubiramo yagize ati ukundanye n'umuntu ugasanga anywa inzoga utarubizi kandi we inzoga atari yarabikubwiye utarubizi nyine kuba utarubizi uburyo bwa rwego rwose utabizi inzoga utanazemera icyo gihe wabyitwaramo gute utakomeza gukundana nawe wamureka mwabiganiraho wakwihangana byagenda gute ati mumbwire Hi Rwanda mubyumva gute bakunzi bacu mubyumva gute murabizi iki ni kiganiro tugenda tuzana ingingo nk'izi ngizi tukazikuraho ikiganiro buri wese afite uko abyumva nawe wicaye aho ngaho ufite uko byumva waba uhagaze waba wicaye kandi buri muntu wese uko abyumva ni koko nta kindi ibi ni ibishingira ku mutima w'umuntu uko mbyumva ntago bebuze ko ariko wowe wabyumva icyakora tugerageza guhuza uko tubyumva tukareba icyita rusange tukareba igikwiye kuba cyiza nyamukuru kuruta ibindi iki kibazo kirakomeye cyane bazuri wiririmbira muri korali muri ADP cyangwa se ndi madina atemera inzoga hanyuma shiriwa kandi uba wumukunda wumukunda cyane wenda inshuti zawe zirabikubwiye hari igihe inshuti zibikubwira ariko ntubyemere ukabura byiboneye ukabyigenzurira ugakora control yayo yose ugasanga inzoga ntiwari ubizi kazinywa inzoga ntunazemera nushaka kuba wari ubizi hanyuma harimo akantu kameze gutese birakomeye cyane ese ubu ubaye utahi atahinda abaye atahinda koko mwagumana buri wese afite uko abyumva biyeho byumva nyine uri kumva njyewe namaze kubimenya nkanabibona naganira nawe akambwira impamvu yabimpishe deje impamvu yabimpishe ashobora kumbwira 99% ki nuko ngukunda cyane nshaka kukugura kandi inzoga nabwo nkaba nzizi kutazemera nindi kubwira uzanyanga nanone tuze tuti kutabimbwiye nkaba n'ubundi nabimenye iyo turinda tugeze aho tubana wenda ibaza nkabimenya tubana none ko nabimenye utari warabimbwiye wabimpishe ngo ntazakwanga none ko nabimenye utanabimbwiye singiye kukwanga ubu se wa mwana ubwo umwanzuro wava muri icyo kiganiro niwo twakurikiza gusa umwe yabangamirwa yego wenda nshobora kuvuga nti ndamukunda nk'inzoga na kibazo basi ajya gerageza agenda nkwa nkeya niba koko nkunda najya adashaka kuntakaza nubwo bigoranye kubona umuntu umwe ADPR ari kumwe n'umuntu ujye usoma agatama bibare atari kandi no mu rusengero igihe bamenya ko umukobwa atetana n'umuhungu n'inzoga n'umusore hari igihe umukobwa nawe yaba ari kamwe anywa umusore atanywa ibyo ni ibintu bisanzwe ahubwo ni ku mpande zombi ntago umwe yamenye ko mugenzi we anywa kandi undi ntago nisakirirego kirazira ni ikintu kizira kuri we ubwo rero njyewe ku mpande zombi ukareba ebyiri yego nabagira inama ntimurekane kuko musanzwe mukundana deja icyo ntabwo ari ikintu cyatuma mutandukana basi kubera ko umwe bimubangamira nahindura uburyo azinywa wagenda byibuze agerageze kuzireka byakunda yazireka bigakunda kuko ntago ari imiti yo kwa muganga ngo nayireka ari bugire ikibazo ubwo adashobora kuzireka
basi yagerageza akajya azifata cyangwa se akazituma akazimwera mu rugo byibuza nta muteza abantu yego hari igihe ubona na bintu nyine ubaga bikabishye yego wenda ushobora kumbuza kurya inyama ngiye zikunda ubwo utazirya bikambangamira pe nubundi nkajya nzirya nihishe wowe ziko nazirya ariko ducenga cingana wazigera rero mbizi ahubwo mu buryo twumvikanye kunweza gasimo nini ikibazo ngiye mbona nta kibazo kirimo ahubwo tumwerese nwagaki idini ryawe se batazemera idini burya ni umuntu ubwe ku giti cye niwe wihitiramo umutima nama we ibyo dini rye yego mese buriya tuvuge ko amadini amwe namwe afata kirazira inzoga afite inzoga nka kirazira yego ntabarimo bazimwa se bihishe nk'ibyo byose birashoboka ko bahari ariko ntabwo uzamubona ari gutamba mu kabari ntabwo uzamubona yinjira mu kabari yego ariko afite uburyazi nko kandi biri VIP nta n'uwabimenye aragenda aho bazigura cyangwa se atuma umuntu kugira ngo atagire umubona ajyayo azizane mu rugo nk'uko wazana na fanta ashyira mu nzu mu cyumba mukajya munywa mukaryama umupate na wawe bimubangamira mu buryo budashingiye ku idini kubera ko ari ibintu atakuriyemo yakuza atozwa ko inzoga ari mbi noneho atari nuko rwose ushobora kuza wihishe cyangwa ukaba wazinywa wihishe ariko bikamubangamira wamufashe iki ubaye uzinywa mbaye nzinywa rero wampate na wanjye we nago wamaze niba urega buriya niyo mpamvu uharanditse ngo niyo mpamvu ngo azasiga se na nyina ehe agasanga umufasha we bakabana karamata ihangane erega buriya n'ababana suko nta suko babahuza buri kimwe cyose ijana ku ijana ariko barabana kandi rugakomera ubundi biraterwa n'uburyo muganira mugafata imyanzuro ya buri bibazo byose mugahuza umwe agahindukira irundi cyangwa se mukavuga muti wenda bino birabangamye reka tubigenze gutya na gutya yego basi reka bigende gutya kugira ngo bitagenda gutya yego ya mugahuriza hamwe ukuri gushirira mu biganiro umwanya mufata mukicara hasi mukaganira ku bibazo muhura nabyo muri famiye yanyu niwo muzakuramo ibizima izanjonjora mukazishyira ku ruhande yego niho mwakuramo ibizima ibitari bya nyabyo mukabishyira ku ruhande ibitari bya nyabyo mukabikomezanya reka twanzure ubwo mu mwanzuro nanjye niho ntangaho uko mbyumva kugira ngo namwe mukomeze aho mwicaye aho muri hagiye hatandukanye ushobora kutwandikira muri comment uko ubyumva cyangwa se ukaba waganira n'inshuti yawe aho muri kumwe mu rugo se cyangwa se no mu kapometi wawe uwo mukunda na mukaganira se wa mugani mbaye nk'inzo gutabizi ubimenye bitunguranye wabyitwaramo gute kandi mbizi kusanzwe utazinywa utazikozwa hanyuma nk'uko wagiye ubivuga kuganira n'ibya mbere wa mugani hari impamvu yatumye abihisha hari igihe umuntu yumva ikintu naza kukimenyesha biri buze kugorana akavuga ati hari reka ngerageze kubihisha ntawamenya urukundo rubanze rushinga imizi yego iminsi yisunike urukundo runashinga imizi maybe yanabimenya twarabanye urumva aba ari kurwanira urukundo mu buryo bwe ariko dukunda kubabwira ngo kuganira buriya ni byiza nkeka ko n'iyo myitwarire cyangwa se iyo mico cyangwa se ibyo umwe ashobora kwemera undi atemera mushobora kubiganiraho hari mukagira uburyo mu bihuza abantu bashobora kubiganiraho bakagira ahantu babihuriza nubwo mwaba mudafite ukwemera kumwe nubwo mwaba mufite ibyo muziririza cyangwa se mutaziririza bimwe uko biri kose kuganira duhora tuvuga ko ari intwaro ya nyayo ko kenshi iyo abimenye gutyo bitunguranye warabimuhishe hari igihe bifata imbaraga nyinshi icyo ni icya mbere icya kabiri already wamaze kubimenya nibyo koko birabanza bikubana ihurizo urabanza uvuga ute se mureke nihorere cyangwa se dukomeze urabanza ukajya muri dilema birumvikana ukarwana n'umutima ukarwana n'ibitekerezo umuntu aba yarafashe ku ruhande hari igihe umuntu aba yarakuriye muri famiye akabanza agatekereza se famiye izabyakira gute noneho mukajya mu biganiro kareba ese ushobora kuzireka se basi kuki sasa akwiye kuzireka ese nimba adashoboye kuzireka kuki atazireka
ese ni iki wakwihanganira mukabishyira ku ruhande byose mukareba wigeze gutanga uko byumvura vuga kuti niyo yabikora atari ku karubanda byibuza ntaneza abantu mugasunika iminsi buriya hari yo kwa abantu bagenda bagira ubwigenge hari uko bagenda bemera ibyo byose yego hari n'igihe yazireka bitumara kubana wenda nta kibazo n'ubundi ariko ubu ngubu bashobora kundeba nabi mushobora no kuganira mukareba muti reka basi mbabarira ubuzimwe muri ubu buryo yego kugira ngo bitampanganira yego basi nawe hari igihe azakomeza zimwe nkuko mwabyumvikanye hari igihe kizagera abone n'ubundi kuzimwa nabwo muri ubwo buryo yego nawe wenda biramubangamiye cyangwa se bifite ukuntu bitahura aze no kuzireka nta force bamushyizeho yes ashobora kuzireka ibyo ni ibintu byoroshye na amahitamo y'umuntu bijyana n'ibintu gahoro gahoro yego yes rero umwanzuro wacu ushingiye kuri kwa kuganira duhora tuvugaho wamaze kubimenya ngiye ku ruhande rwanjye numva nyine igisubizo mwagikora mu biganiro mwagirana ariko ntago dushyigikira gutandukana kubera akantu nkako ngako gatoya si twiriwe tuvuga ngo inzoga nimbi cyane nziza biterwa n'amahitamo ya buri umwe ariko hagati yanyu byagaragaye ko umwe azemera undi ntazemere rero kugira ngo muhurize hamwe murahuza mugashyira hamwe mugasasa inzobe ukavuga uko byumva ukavuga uko bishaka undi nawe akavuga uko bishaka mukareba icyita rusange kibabereye mwe ubundi urukundo rukagira gute rukaganza guys ibiganiro iteka bikemura ibibazo byinshi dukeka ko bitakemuka niyo mpamvu tugenda tubigarukaho mu topic nk'izi niyo mpamvu tuba twagarutse kuri ibi biganiro natwe tukabiganiraho kugira ngo umushakemo ibisubizo igihe mwisanze muri ibyo bibazo so Fiyete ndumva twasoreza ahangaha nubwo harenzeho iminota igera kuri 5 ariko ntacyo ndizera ko uko biri kose hari ikintu muri buze gukuramo namwe nimuganira iki ni ikiganiro Ruganze TV show ndumva Fiyete nagushimira makoze cyane yes tu nashimira abadukurikiye buriya nabo babatanga umusanzu makoze rero kubana natwe ndagukunda cyane ciao ciao kora subscribe hanyuma tubonane mu bindi biganiro